Habaye guhirwa. Uwangiriye nabi wese ndamubabariye kandi ndamwifuriza kuzahirwa, kandi nanjye uwo nagiriye nabi ambabarire. Ah, kuva wagenda ntabwo nzongera gukora, uzayumva. Rigani, Neymar. Bimeze grand frère. Ni wowe utumye nanga nsezera, we na Danisha. Ah, ntabwo wabinkora kabisa. Ukuri kw'Imana. Oya. Aho ufite gahunda zawe ibiciramo kabisa. Oya lage, wowe warambwiye, wowe na Dani usenga Imana, urambwira ngo please, turashaka ko usezera imbere y'Imana. Dani lage, buriya Ninjye watumye usezera. Buriya narebye public, narebye public uburyo imfata, uburyo ivuga amagambo rimwe na rimwe atari meza. Abakinnyi murabizi ko ari mwe bantu nabanaga nabo cyane. Abakinnyi nabo bambwiye bati sezera, bivemo. Nagishije inama abantu nka ba Jules Karangwa n'abandi bantu. Ndabwira nti ariko itangazamakuru ni ibintu bya scouting, icyo umuntu yashyiramo imbaraga ni iki? Jules arambwira ati rwose, n'abandi bantu nk'abangaba barambwira bati niba n'abakinnyi bakubwiye ngo bivemo kabisa. Lage, mfite imyaka 38, gusezera itangazamakuru ku myaka 38 haracyari kare, ariko kubera ibyo mwavuze, sha bro, reka nigire mu yindi carrière. Lage, Wagiye rwose muri scouting. Ubu nta hantu nzongera guhurira nawe ngo wakinnye nabi, ngo wakinnye neza, oya. Oya. Nta None se hantu bizongera kuba, yewe. Byarangiye muri scouting. Nari natangiye kubyiga n'ubundi mu kwezi kwa gatatu uyu mwaka. Ubu nahise mbishyiramo imbaraga, nabigiyemo 100% bidasubirwaho. Rero rero ugomba kumbera manager kabisa. Ah, wabyemera se? Manager ukirimo kwiga ntabwo wabyemera, uba Oya, ufite nta abantu benshi kibazo, nta mukorana. kibazo. Hmm? Hari ikibazo. Twaraburanye mana, imaze iminsi ndi kurera akabebe. Oya, félicitations cyane, félicitations cyane. Asante sana. Nabonye waribarutse rwose umwana wa kabiri. Cyane kabisa, ubu ndarangije, ubu byarangiye kabisa. Ko wibera hanze se, ubunyano abantu bazabubona gute? Banzohereza, ariko ejo nzaza i Kigali, mana. Abazungu se bazi iby'ubunyano, kujya kurya ubunyano? Reka. Nta n'umuntu ushobora kugera iwawe noneho. Urabeshya. Reka. Eh, Congratulations kuri telefone gusa, nta kindi. Abanyarwanda murabizi ko umuntu bita Lage yibarutse ra, cyangwa ntabyo muzi? Barabizi. Barabizi? Lage, warabibabwiye cyangwa ntabyo wababwiye? Ah, barabizi, napostinze mana, ubakoresha nyine imbuga nkoranyambaga barabibonye, barabizi. Muri ekipe Ejo nababonye bakwakiriye muri gute? Eh? Muri ekipe babifashe gute? Baragusuye? Bihagaze gute muri Sun Weekend? Ndikubwira mana, nta byo gusura mana, ahangaha urasura ibiki ariko? Ni Wiki? congratulation kabisa, ni congratulation n'akanyenyeri ba perezida kabisa. Kandi wibarutse, nta kindi? Eh, nta kindi kabisa. Ayayayayayayayay. Nta kanyenyeri, bavuga gura umwana amata, gura umwana amata. Joshua Mbanza, bimeze gute bro? Ndagushimira cyane Mbanza, rutahizamu wigeze guteza saga ikomeye kuri Muhazi, kuri Rwamagana na Muhanga. Bimeze neza se? Inde? Ngo umwana yitwa nde? Ndabona abantu bari kubaza ngo umwana yitwa nde. Lage, turi gusoma message. Bamwita Lage. Eh, ni umusore, ni umuhungu? Eh, wari uzwi umukobwa ya man, nabyaga n'abakobwa, urumva ubu nararangije. Bamwita Ubu umeze Tunga. neza kabisa, ubu umeze Bamwita neza. Bamwita Tunga. Tunga. Lage. Lage, ufite Tunga Lage izina Owen. ryiza, ufite izina ryiza rya Tunga Lage Lage Owen. rwose. Asante. Kumwise kare se? Eh? Wise umwita izina kare? None ashaka ntegereze. Bari kubikorera i Kigali, abantu barimo kurya imiryango yateranye. Ahubwo se wabuze kangaha man izina? Ubundi hano barakubwira, urumva, hano ntabwo ko uvuka hano mu Rwanda nyine bagatandika amazina y'umwana. Hano ntabwo babikora gutyo. Barabwira ati mwebwe, wewe na madamu wawe tubaye amezi 3 mwe kwitekerezaho, mumenye mufate umwanzuro ku izina, muzagaruke. Muzagaruke muvuga ngo iri ngiri. Ngo iki? Eh, wallahi. Imahanga ni imahanga. Ni imahanga kabisa. Ariko nyine Ubundi byacitse izina gito. Ubundi mbere, ntuzi ko mu Rwanda kugira ngo mwite izina muhura, imiryango igahura, noneho buri wese akavuga izina ryiwe, buri wese akavuga irye, noneho mwe mugacagura nk'ababyeyi, mukagira iryo mufata ryanyu, mugafata iry'abandi, mugafata n'irya famille. Ariko oya, ariko ibyo bintu byari bya kera, man, ntabwo ubu ngubu bikibaho. Byari byo kuvuga ngo baje kwita amazina n'abana baje, oya, ntabwo kabisa, wallahi hashize igihe. Hari igihe zamani tujya kwita tutarabimenya, hari igihe twajyaga kuvumba umuceri, noneho wagera, kandi ubwo ni mu barokore, bakaguha umwana kwa kuntu wamuteruraga ugiye kumwita, ugashiduka umwise izina ry'abayisilamu kandi ari umwana w'umukristo. Wallahi byigeze kumbaho cyane, byigeze kumbaho inshuro nyinshi. Aha nanjye umunyano nawe uvumbye kabisa. Eh? Ikintu bita umunyano, ikintu bita irayidisha, nawe ivumbye pe. Irayidi warayivumbye nawe? Ubukwe no mu makwe naravumbye. Amakwe narekeye kuba mu 2016, 2016. Nta muntu utarabinyuzemo ibyo bintu, bro, nta muntu utarabinyuzemo. Imana tugiriye neza, ariko ibyo bintu twabinyuzemo pe. Ariko arabyo nanyuzemo mutanyuze muri twatwerere. Wamubonye Mary Bayisenge? Soma ubwo butumwa bwa Emery Bayisenge, Lolo wa Lolo. Uzasurize tica wanjye Yannick, wallahi uyu ni Emery se? Eh. Ah. Ni Emery Bayisenge. Yannick Baba, bamwita Baba Chulo. Ari heza Simba ya no. Yannick Mukunzi ameze neza kabisa, ni n'umuntu nshimira cyane pe. Yatangiye gukina se? Oya sha, Yannick mana, oya, Yannick azatangira nko mu kwa gatanu. Mu kwezi kwa gatanu? Bamubaza iberega. Oh, pole kabisa, sorry kabisa kuri yana. Ntataye kandi noneho ahantu bamubaze ni handi yari yaravunitse nka na mbere tu. Nimero 6 wanjye nemeraga cyane. Ni mubi Simba. cyane, ni mubi cyane kabisa. Hano naho bamwemera ku, hano bamwemera kubi. Simba yahagararaga kuri ballon, bro. Ni mubi cyane, man, ni mubi kabisa. Yanyiniye match ntazibagirwa muri Cap Vert. Ipra Ndetse ya muri Cap Vert tunganya 2-2 u Rwanda na Cap Vert. Sha, naravuze dore Simba kabisa. Simba wamubonye, eh? Yari afite confidence ebana, yahuye na Cap Vert yari ifite ba Jamiro Monteiro, ba kapiteni wabo w'umuhanga, bafite kapiteni w'umuhanga cyane, nibagiwe izina ryiwe, bari bafite abakinnyi bakomeye, ariko Ndamuzi, wambara 20, amwita wambara Mendes, 20. Bamwita Mendes. Mendezi. Ndamuzi Mendezi. cyane, azi gukina, azi Na ka gukina. nimero 10 Jamiro Monteiro. Bro, Yannick yanyine umupira, ndavuga kabisa. Yannick ni umuntu bita Gishweka Olivier Kwizera. Kera twari tukiri abana kabisa, twarishakishaga dushaka Cya gihe wari ukiri umwana. Bakadutema kabisa. Sure, baragusize. Eh? Cya gihe baragusize. Kiriya gihe banemeye muri selection kabisa, bumva baranemeye kabisa. Ariko iriya kipe wamugana yari ikomeye, yari igifite ba Meddie Kagere, ba Jacques Tuyisenge. Ariko mazi Meddie Kagere kuva twe twakinana match imwe. Yonyine. Wallahi ndakeka ari nka match imwe, match ya nuza ya match ya Cameroon iwayo tunganya 0-0. Match yo twakinanye kabisa banza. Meddie Kagere Twakina. MK14 ubasiga arya benshi muri Namungo, ari muri Namungo. Ajya benshi. Arya benshi. Niyo yarya benshi, ariko abantu baba barakoze ibintu birenze, ntitwari tuyirengagiza kabisa. Barakinnye, bariya ni Mubi abakinnyi cyane uriya mugabo. kabisa. Uriya ni Mubi umukinnyi cyane. ukomeye. Eh? Ni mubi cyane. Yari umukinnyi ukomeye Meddie Kagere, MK14 muri Tanzania, no muri Simba, bro, agira gutya wallahi. Muri Simba nyine. Hari igitego yatsinze Nkana cy'umutwe. Icyo gihe Chama yatsinze igitego cya Taro na Haruna yari akiri muri Simba, mama yake na Simba. Haruna asimbuka ballon, ibuka Haruna Iyo match asimbuka ballon, Chama akayitsinda. Iyo match ushobora kuba narayibonye cyangwa atsinda Taro. Chama atsinda Taro. Iyo match ushobora kuba narayibonye kabisa. Mukude niwe watsinze igitego cya mbere. Ndumva igitego cya kabiri cyatsinzwe na MK14 cy'umutwe. Abantu ko kwandika muri comment ngo basubize, ni icyo kumbwira ngo mbasubize. Reka ndebe Comment zirimo Alvin. ziraza, izindi zisize, sinzi. Aravuze ngo: "Lague, dukorera abakinnyi 11 beza wakinanye nabo mu buto bwawe, kuva muri Esperance, Forever Team, Vision, kugera aho ugeze aho." Ngashyiraho n'abahangaha. Noneho mbikore nabi ibisi. Bavuge 11 beza. 11 beza. Mu izamu hanashyiramo Fiacre. Ntwari Fiacre. Kuri kabiri ngashyiraho Mbarenga. Kuri gatatu ngashyiraho Mangwende. Muri axe ngashyiraho none Ange na Thierry. Ange na Thierry. Gatandatu nashyiraho umuntu dukina n'ahangaha, umuzungu dukina n'ahangaha mubi cyane. Urabizi. Azi gukina? Cyane numva man ase noneho uyu muravuye we, mana yanjye. Urumva man, gatandatu nashyiraho uwo nguwo, kumva uwo muzungu wahangaye. Byiringiro. Kuri karindwi ngashyiraho n'ubundi n'umupeto wakinaga ahangaha, wagiye mu kipe mu cyiciro cya mbere. Umunani. Twakinaga i Kigali. Ba nimero 8 mwakinanye. Umunani nawe nashyira ahangaha, nashyiraho ahangaha. Icyenda. Icyenda. Close the door, please. Icyenda Icyenda washyiraho? Bizimana Yannick. Umwana w'ifi ari muri Bugesera. 10. Ifi n'inkoko. 10. 10. 10 nashyiraho Gabi. Ja bosi, 11. 11 nanjye nishyiremo cyangwa n'abandi? Ishyiremo. 11 n'ucyabaye ni njyewe basukumva ntabwo 11 ni njyewe. Nabo abo ngabo ni beza. Umutoza ninde? Umutoza namushyira Adili Mohamed. Adili Mohamed Eladi. Buriya Adili yari umutoza kandi yarabatoje mwembi. Alex niwe wamunaniye, nta wundi, niyo mpamvu. Ntamunaniye. Alex yari yaramunaniye kabisa. Icyanzi cy'ukurura. Amukoroga buri kanya, amukoroga buri gihe. Urabeshya. Yaramubwiye basi: "Alex, mbabara kabisa, taha uzagaruke waritekereje, igihe uzumva ushaka kuza uzaza, ariko taha." Urabeshya. Cyokora mu bakinnyi nzi, nanjye mu bakinnyi nzi bari bagoye batapfaga kuvugirwa mu nkomezi harimo Alex. Alex we ni bad boy kandi noneho Ariko Alex nanjye mbere mubona barambwa bati: "Uriya mwana." Bazajya muri Baguseka. Amerika ubu tuvugana. Baguseka wigura akamodoka wogosha. Ubwo kwa feri ni buzima we. Baseka ngo yabaye umwogoshi, ngo nkwe nkwe nkwe, hapa ni wapi? Urabona ngo urabona ngo Beta yagiye kogosha, ngo ni ibiki n'ibiki, wigira mu modoka. Basiga amatotori ngo Bertrand yabaye umwogoshi, umwogoshi wahe w'inyamirambo. Turyamye. Oji, ahubwo ndaza unyogoshe muri iyi minsi. Ngwino ukubite umucogosha, busigaye conka mumirije sha. Ahubwo uzanyigisha no kogosha. Ndakubwiza ukuri haya, ariko man, muvuze ibintu bya South Africa, uribuka ukuntu baducenze? Wakinaga muri Rayon? Buriya. Oya, nari ndi muri Mukura. Yari ari muri Mukura lage. Ah, mama ari kumwe muri South Africa. Ngo arera inyiga akajya avuga, umengo mufite ubwoba. Alex, Mwarayitsinze. None Alex ufite ubwoba, duga. Uriya match nari ndi tayari. Alex rwose yaransekeje. Ahantu nabonye ko mu Rwanda ariho basazisha abakinnyi, uzi ko ikipe twahuye nayo ya Olivier nta muntu wari uri munsi y'imyaka 40. Abantu bose banganaga na Alex, bose n'imyaka imwe na Alex. 35 gutyo kuzamura. Rage. Yacyari umwana. Uzi amakipe Alex yakiniye? Yakiniye amakipe menshi. Yakiniye Mukungwa FC. Warasaze. Mukungwa yo mu Burundi. Oya, yo mu Rwanda bari ku 92. Acyumba bari. Ajya Alex afite 42 ra. Oya, ejo bundi azuza 43. Sawa, oya ko. Kandi Alex mubona ugira ngo ni umwana afite nka 23. Anta we, Anta. Yo yo. Alex rero naramubuze ngo muserereze. Kera muri APR twajyaga tujya gukina na Sunrise, bagatubwira ngo bana ngo mufate nka kana kambara nimero 7 kameze nka Mika. Kumva batabizi ko ari generasiyo imwe na Mika. Ariko kera ni umusaza, Bertrand ni umusaza, nako nuza nkomeza Alex ni umusaza pe. Alex ni Anta. mu Hanta, uzi ko ngaho umva ukuntu aba abeshya ngo generasiyo imwe na Mika. Alex, wowe banza unyemere ko abantu bose bari live hano baruta, icyo kirahagije. Araturuta se araturuta gusa. Ndabaruta, ndabaruta. Alex Bertrand yakurikira aragenda ayambira muruta papa. wenda cyane, ariko Bertrand Bertrand muruta cyane. ni muto bro. Buriya hantu nabonye ko Bertrand ari muto ni muri CHAN ya 2021. Yakinaga couloir yose wenyine, couloir bro. Nta mukinnyi mu Rwanda umurusha umwuka. Cyokora kwibambira man. Match ya Maroc. Umurusha kudefana. Match ya kandi ahubwo Maroc, Bertrand yarirukanse, ndavuga umuntu arapfa. Match ya Maroc yakubise Baravubi ivuba umwuka urahera. Reba cyaragesha. Cyara ntabwo twayibagirwa sha. Iriya ntabwo nayo Iriya bari cyara ntabwo Bertrand twayibagirwa kabisa. Bertrand warirukanse, ndavuga Bertrand afite umwuka, ni muzima, aracyari muzima, wari ugifite umugongo. Bajyaga Bertrand akunda ahubwo Bertrand ntabwo uzi ukuntu iziri Bertrand akunda ihambira. Hari igihe badukoreraga statistique bakavuga se abataka b'u Rwanda bafite ibitego bingahe, watsinda gute muri gukina kabiri muri babiri? Wibesha umwanya man. Oh. Bertrand yakinanaga na Ombolenga, babaga bahekeranye na Ombolenga bameze gutya. Ziriya kipe reka ziba ziturusha. Noneho Maroc yari ifite nimero 3 Bertrand. Nakundaga kabiri, ni kabiri ka kabiri kabo. Ka kabiri kabo. Sha kari kanyishe. Kari kanyishe sha. Kambara udusasi twatumanuye. Niwe muntu yigiye kwambara amasogisi nayamanuye hasi. Rage harya si Savio wari uri kuhakina, ni Savio. Savio na Mangwende bari bapfuye. Kari akajama umuntu araguhamagara ngo muhindure uruhande ukamurya simu. Buriya abantu barabeshywa cyane. Yagiye muri cani abantu bazi umupira nahise mbabona. Aka gapeti kano gapeti kikujije karagi. Rage ni mubi. Yitwa Kalisa Rashid. Bro, Rage ntabwo azongera kugira ibihe nka biriya pe. Sinzi ko azongera kugira. Match imwe ra. Twaje match imwe abantu bose. Kalisa Rashid. Kalisa Rashid yarambiwe. Rashid. Chidi. Yo. Nawe uri mu bakinnyi banjye, ariko tujye tuvugisha ukuri. Hari ukuntu ubundi ukina ku mwanya umwe n'umukinnyi urumva ku buryo ashobora kukwicaza ukavuga ngo ntari. Ntabwo yajyaga mu kibuga ngo nkamubwira ajyamo musaza urawuzi pe. Ariko icyiza cyanjye ubwo nanjye kuri za match zo kudefanda ugomba kuba uri hanze. Nabaga nicaye hanze kabisa urimo. Bertrand yakinnye match ya Maroc Japoma, ndavuga mbonye umuntu, mbonye imashini. Match zo kuvuga ati tugiye gushaka inota. Za match zo gushaka inota nabaga ndimo. Sa OG yararwanye kabisa pe, binyibutsa ya Mukura Reka tujye ya Alexi. Match yo kuvuga ngo Mashami agiye gushaka inota. Fabrice na Urukumva? Martin Fabrice ndambabaye. Match yo kuvuga ngo Mashami agiye gushaka inota. Bertin yabaga ari mu bantu ba mbere kabisa, ari mu kibuga. Naho ndi 11 yabaga ari. None kudefanda byo kudefanda. Urumva, reka buriya style y'aba anta style z'abawinga, urumva? Ariko ntabwo abatoza nyine bafite ibintu byabo, ariko style ubundi style y'umuwinga man aba agomba kwataka cyane, kudefanda nyine akaza handi biba bikenewe. Ariko yatatse kabisa. Ariko Bertrand, sinjye imboga, itangazamakuru narivuyemo. Ntabwo Narisezeye. bishoboka. Nabisezeye wallahi, nabigize official kabisa, mwarabinsabye, nabikoze. Ubwiza ukuri, uramutse usezeye umenye yuko ewa ntabwo waba uri indwanyi. Kandi mwarabinsabye, nimwe mwabinsabye. Wigaragaza. Kandi mwarabinsabye. Oya, ufungure ubundi ugomba kuba polyvalent. Nabisezeye, Bertrand, ariko ahantu napingiye Mashami Vincent ni match twakuwemo na Guinea Conakry tutuzuye, bro. Iriya match yarambabaje ku rwego rutabaho. Mashami ariko yari arenze. Watsinzwe n'ikipe ituzuye, Alex. Ngenda. Alex, uzi ko ikipe yari yaruje no ku munota wa Benimani iratunanira? Twatsinzwe n'ikipe ituzuye, twe ntabwo baduhaye rouge. Olivier yariye rouge nko ku munota wa 60, yariye rouge nko ku munota za 60. Baza Bertrand, reka baza Bertrand, mubaza, mubaze. Erega baba b'ibintu batuvamo mu gice cya mbere, Bertrand. Oya. Oya, uri kuzitiranya, hari Cameroon, hari nenuzi. Ah. Oya, reba. Twakuyemo twatsinze na Guinea. Ni Guinea, ni Guinea Conakry turirimbe. Njye ntabwo Ni nari Guinea, ni Guinea. Ni Guinea Conakry nyine. Guinea Conakry, aha noneho. Kante. Noneho. Kante wabo abona rouge, akandagiye Jacques tugitangira. Yakandagiye Jacques, Jacques ahita avamo. Noneho turakina, Olivier yariye rouge ku munota nk'uwa 60, 70 gutyo, deuxième. Oya. Sinari Imana. Uze kuyireba, baduhaye rouge mu gice cya mbere, ndabika n'ibyo batuvamo ntanayazi. Oya. Ni ukuri, ni ukuri. Twariye rouge itabaho, bro. Twatsinzwe n'ikipe ituzuye, dutewe kufura n'akagatipe kagufi kayitsinze, Kimenya kijyamo, Kimenya iri mbona kigeramo. Kazi Oya. gukina cyane kabisa. Ariko ubwo Ndetse match urayibuka? Bertrand ntabwo arayibuka. Nyibuka kabisa. None Reba se ya match tuyikuramo Togo twikarifiye, urumva? Twakuwemo nande, Bertrand? Bwana mayuje man. Ndayibuka man irage None se bamuhaye rouge kare, man avamo yanayaza. Yego man, bama rouge kare. Umurefa ari kutwiba man, ibintu byose. Lagi wavuye mu mi-temps ya mbere. Mi-temps ya mbere ku munota wa 25 gutyo, 20. Ko nari nzi ko wavuyemo muzeho mi-temps. Nayaze man. Navuyemo nayaze byatari kabisa ku munota wa 20 man, ariko nyine ntabwo warenganya umutoza, niko ino Oscar Barisho yindi hari umuzamu w'amaye. Aya kurwamo n'ikipe ituzuye. Kandi twese twagiye tutungana man. Kare nyuma, ariko ni nyuma. Umva, babahaye rouge, ndavuga ati "No, tugiye kwataka twikabita kabisa." Nanjye nabonaga mugiye kuyataka. Ndavuga kimwe cya kabiri umva, kimwe cya kabiri turagira turakijyamo tu. None ahantu byapfiriye, urabizi, iyo ikipe cya rouge idatangira kudefanda, urumva? Natwe tudafite rouge twuzuye, tuba dushaka ukuntu nyine tubika kugira ngo tubatake, barangije man, natwe batabaduha rouge man, bihita bipfa, ah. Iriya match nibwo nabonye napimye ubushobozi bw'abatoza. Yitwaga Mola Sila, yitwa Mola Sila. Urabona nimero 10. Kaka nimero 10 kabi cyane, Bertrand. Kari gatwika. Ariko kariya kajya mu buriya gakina he man? Kariya kantu kari kawuzi. Karacyakina. Kari muri Portugal ubu ngubu. Ubu kari muri Portugal. Ah. Ubu gasigaye kanashwanye na coach wa équipe nationale ya Guinea Conakry ubushize kanga kuza, ariko ubu barakagaruye kubera ko bazanye umutoza w'umuzungu. Kashwanye na Kabadi yawa. Mu cya mbere. Kaza umupira. Mu cya mbere, bro. Yari yadusuzuguye. Ariko twari dufite umukinnyi w'Umusenegali bita Martin Fabrice, Martin Fabrice. Ariko Martin ni mubi cyane. Uriya muntu azi umupira, Alex. Ibyo nakubwiraga. Inshuti Ariko bari yanjye gukina. Arakina se? Aracyakina? Martin no muri karitsiye wese turaturanye gutya man, mu cya hafi kabisa. Olivier wabonye, Olivier yabonye rouge ku minota 52. Kandi uyu muntu ubyanditse nibyo, uyu muntu ubyanditse twari turi kumwe muri CHAN. Ni ukuri, uyu muntu ubyanditse twari turi kumwe muri CHAN. Ntabwo bibaho man, kuko nabonye mvuyemo kare. Reba muri comment abantu ko batari kubyandika. Ariko Reba ku minota 59 nibyo. Ntabwo kamfata telefone mbere, kuko ntabwo nabyemera. Ese ndakubeshyera iki? Kuko navuyemo kare ntayazi. Bertrand. Oh. Twari turimo tuvuga uburyo Nkomeza ari we mukinnyi wari uzi umupira, ariko akaba na indiscipline cyane. Buriya Alex. Ntabwo ubyemera ibyo bintu? Rero Alex, njye twarabanye, Alex ntabwo ari indiscipline. Alex Mvuganira. Nubwo ntushobora kumwumvisha ibintu adashaka. Ntanagwa kuda umuntu umubonera. Uramutse umuboneye gato, ikibuga ahita gicurika, nta kintu waza umubwira. Si. Abarabu baravuga ngo kululi haki. Ariko ntabwo ari indiscipline pe. Sure. Mwagiye mubeshwa byinshi, ntago munzi kubera ko ncecetse, ntago munzi. Buriya uzi ko media y'u Rwanda, muri media y'u Rwanda twari tuzi ko Bertrand ari umuntu udashobotse, izina ry'Imana Nkomeza. Oya, Alex we ubwo ureba ukuntu Alex yimereye. Alex nimba yagize akabazo gato, ntabwo ushobora kumuforosa. Nimba yavunitse, ubwo ameze nk'abantu b'i Burayi, arahita afata ibyumweru 2. Ngaho noneho yarivunikishaga Bertrand. Oya, yabaga arwaye. Ariko Uzi ko umutoza nabonye bahuza ari hari ingingo wenyine mu batoza bose nanzi None se ko wabaye hari ingingo inshuti na babanye Nkomeza neza? ni hari Babanye ingingo neza. wenyine. Ko hari ingingo babanye neza. Ariko muri APR yagezemo arabivanga, muri APR ko wagezemo urabivanga, Alex. Njye navuyemo, nta muntu wanyirukanye njye. Alex. Bazarage inshuro bankoresheje inama ishorongi, ntabwo nshobora kuzibara, ntabwo nshobora kuzibara. Kandi Alex. njye Alex. Njye nagiye ku biro bya APR ava Sylvestre yari SG wa APR. Ntabwo uriya mwana yarananiranye, uriya Munyamurenge yarananiranye, uriya Munyamurenge twashatse kumutiza na Bugesera yatunaniye. Yewe, nari narasabye ko bantiza anta. Hari ingingo yari akiri muri polisi, nshaka kujya muri polisi. Adira aravuga: "Uyu muntu ukuntu muzi, najya muri polisi tugahura azica umuntu." Aba arabyanze. Koca Adil yankoresheje Alex. Mute. Telefone. Aha. Ah, wa mufande uza Sylvestre. Silvestre n'akavuna. Aha. Na koca Abiri na Biri na Adil. Zose inama zose bankoresheje zigeze muri 5 ishorongi zose nabaga mbasaba kugenda, baranze. Bashaka kuntiza abatoza baragiye muri Maroc muri vacances batabizi. Noneho naranavunitse. Aha. Wimyutinze tena. Bari kumwohereza message zikata amajwi atava muri. Njye nkagaragara nk'indiscipline kubera ko njye sinajyaga hanze ngo mvuge ukuri uko ibintu bimeze. Rero mwumvaga amakuru wenda n'abakinnyi bagiye bavuga Alex yakoroganye n'umutoza iki n'iki, ariko sinajyaga hanze ngo njye ntangaze ukuntu ibintu bimeze. Kubera iki? Eh? Kubera iki? Ega APR ntabwo ikunda umukinnyi ujya mu itangazamakuru, si ubizi? None se Alex, Kandi ni nabyo. Alex, kuki ibyo bintu bitavuzwe kuri Bertrand ari muri epi? Kuki bitavuzwe? Kuki Bertrand bitamuvuzwe ari muri APR? Kuki bitavuzwe kuri Raga ari muri APR? Kuki ari wowe byavugwagaho buri gihe? Yewe, narakoroganye, ndabizi ko nakoroganye mbishaka. Nyine kubera iki? Kubera ko nkunda ukuri. Wita gasosi. Uyu Bertrand njye yaramuzanye muri Mukura, arabizi, ntiyabihakanye. Wewe niwe manager kabisa. Bari mu bakinnyi bagera mu 10 bose ari njye nabazanye muri Mukura, kandi bose batanze umusaruro. Hari impamvu rero Manager kabisa. nshaka gukora ibintu byose bigende neza, ariko abandi bakinnyi siko bameze. Abakinnyi bose, abakinnyi benshi ntabwo ariko bameze, ntabwo bakunda ukuri, ahubwo bakunda bakora agatsiko, bakora amakosa muri ekipe, bagira ijambo ariko bafite ibintu by'amanyanga. Ariko nawe ntabwo wabaga mu mucango, umucango wajyaga ku ruhande, nta mucango wabagamo. Kubivuga, urakoze kubivuga. Rage ntabwo yabaga mu mucango. Wowe icyiza cyawe uziranye n'abakinnyi, uzi amakuru menshi. Anta ariko uzi ubwenge, Anta nuva mu itangazamakuru tuzapfa. Kandi njye Anta, mbivuyemo, nabiretse, reka nabivuyemo. Bertrand ni hano, studio nayimuriye hano. Anta. Sida yanta biganiro inama iranga. Studio ni hano Bertrand, ibya mikoro nabiteretse akadomo. Turagikora ikiganiro sha. Turajya dukorera hano. Wallahi Rage. niko bimeze. Yego biga. Rage, kuki Nkomezi, kuki Alex yangaga umucango? Umucango w'ibintu bikize. Umucango wo kugura inyama no kugura bajiya. Ntabwo mbizi kabisa. Bertrand, nawe ntabwo wakundaga umucango. Iyo Ibintu by'imicango ni ibiki koko? Rage, uwapfuye arihuse kabisa, atumvije abandi bose babaga bari mu mucango, gasosa akavuga ati reka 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 reka, ati muzabaze atayanjye nzayarya njyenyine. Wamubonye ufite be. Umeze Maji imeze bite? Ni fresh fresh. Umeze ute? Umeze neza cyane kabisa cyane. Ndi kumwe n'umusaza sha, turi gukora featuring aha ngaha noneho aho mwabereye ndaje. Muratwica. Wajyanye amatara man, ndaje muri indirimbo kabisa. Mugiye gukora indirimbo? Tugiye gukora igitunguru kivuyeho, agiye kuza agatunda. Agomba gushya. Bertrand afite amafaranga, Rage. Reka kore, afite amafaranga, reka yikorere. Bertrand ameze neza. Sharaga, reka nkubwize ukuri. Buriya Bertrand umuntu wazi gusevinga uri kuva kera. Bertrand Ni umunyabwenge. Bertrand yageraga muri za Mukura zidahemba amezi 7, ariko umva kabwira bro wambaye nka Destes akayaguha kabisa. Savio nagushyizeho, ngwino Savio. Savio ngwino muri Portugal, ngwino ujye live tumenye aho uri. Savio ngo asigaye yotsa imyumbati nawe muri Portugal. Savio mfite. Ariho ndimo ndamushyiraho akavaho. Savio ngwino tumenye ibyawe. Savio mu kipe mu Budage mu cyiciro cya gatatu, ntabwo ari muri Portugal. Ari mu Budage. Mu cyiciro cya gatatu, noneho wumva ukuntu birenze. None aratinya iki? Savio wabese amafoto, Savio wabese amafoto. Aratinya iki Savio se yacu? Mu cyiciro cya gatatu man. Ari muri cyiciro cya gatatu? Mu Budage. Ariko ntashaka kwerekana amafoto. Savio ni mubi cyane. Savio ni mubi cyane. Kubera iki? Nshuti Save yaramfashe yanze ibiganiro. Yagufashije Muri APR. Muri APR Muri APR. Yaramfashe kabisa, buriya twarabanye cyane. Turi mu cyumba kimwe imyaka 2. Umva twarasabagaritse kabisa. Umva Buriya mwarabanaga? Tujya bench. Njye na Savio tujya bench. Ninde watozaga? Mureke mbatinde gato bana, ndimo ndahambura Wa imizigo. mutoza mukuru bamwita. Ugiye kumukorera? Oya, ndi kubambura imizigo, ngiye kumunkogosha. Naribi turavugana mu kanya. Aba yishyuye muri private tukamusanga mu rugo no mu kapa. Naribi turavugana mu kanya, uradusangayo. Sadaza. Urumva Anta? Bravo. Savio urumva? Sabe twabanye imyaka 2, n'imyaka 2 cyangwa 3, ntabwo nibuka neza, ariko twamaze umwaka turya bench. Wa mutoza noza wa wundi bamwita ngo iki? Petrovic. Dr Petrovic, Dr. Umva, yatwishyuye bench njyewe na Savio. Twarihebye, turiheba, turavuga sha umupira tumereye, wumva ko twigenje. Sinzi akamatch twakiye, akamatch ndakeka ni match ya Mukura, njye na Savio tuyibanzamo, bari banadukuye muri liste. None twese iyo match twayibanje bari badukuye muri liste, tutari bukine iyo match. Sinzi ukuntu bavuze ngo turakina man, ngo muze ngo tubaye akamatch mukine ayo match. Mekani nabwo badukuye muri liste man, umva ukuntu byari bikomeye. Match mekani badukuye muri liste. Njye na Savio badushyiramo, bari bagiye badushyiramo nyine kugira ngo natwe dukine nka kamatch mekani kugira ngo tubone iminota. Iyo match twarayikinnye kabisa, umva, twarayikinnye. Banza nanatsinze n'igitego, Savio nawe, Savio niba yatanze assist. Sinibuka. Kuva icyo gihe ntabwo twongeye kujya hanze, twabanzagamo match zose. Nicyo cyiza cy'abazungu burya. Twabanzagamo match zose. Navuga ati kabisa. Nicyo cyiza cy'abazungu burya. Umuzungu iyo abonye ugaragaje performance ahita aguha umwanya, ntabyo guca hirya. Umva, man, twarayikinnye iyo match man, umutoza atavuga ati aba ngaba nibo banje bagomba kuzajya bakina. Kuva icyo gihe narakinaga man. Ariko se Savio, waje live ko ndimo kukwemvita, bite byawe? Harimo arihisha ndetse kutagikorera ntugikorera amashami narangira. Savio, humura. Humura. Savio ntakunda ibintu by'amavideo man. None akunda iki? Savio akunda ngo private life, private life. Ah, private life se, private life imeze gute? Gisore wasezeye, ntabwo uzongera gukora ibintu Sha, by'itangazamakuru? Nasezeye kabisa, nasezeye itangazamakuru, nagiye mu bindi, nagiye mu bya scouting 100%, ubu mbirimo 100%. None se nta hantu uzongera guhura nyine n'ibintu by'itangazamakuru ngo uvuge amakuru? Ni scouting? Ni oya, nimba ishaka ubwo nzafungura YouTube channel, ninumva bingiyemo nibwo nzabitekereza, ariko nabiteretseho akadomo, nabiteretseho umucyo. Wayifungura, ufite abantu bagukunda bazajya bagukurikirana. Wabonye? Ja boss. Imana ishimwe, ja boss, ja boss. Ni bize, nagiye kurya. Ah. Urabona ahantu yibereye, reba abarabu, reba icyo bita umwarabu wa la Ajyayo murekure isasu, akajyana umunsi wo kubeshya. Ah, ubonye umwarabu atweretse. Rega Iraq Lage. Iraq bafite shampiyona ikomeye. Bafite shampiyona nziza. Ikomeye, kubera mwebwe mwisizemo ngo habaye intambara, ariko Iraq habamo shampiyona ikomeye pe. Oya, bafite kandi n'amafaranga, namenye ko hari amafaranga cyane. Bafite Buriya iriya n'amafaranga. shampiyona na shampiyona yo muri Libya ni shampiyona zifite amafaranga. Ariko nyine Libya ntabwo, shampiyona ya Libya ntabwo ijyana no muri Iraq. Iraq ni imana, bafite shampiyona ikomeye bya hatari. Aha. Ngo Alex wari ugiye he kweli? Mba ndi mu kazi man. Ngaho wari urimo usobanura, komeza. Harya harumbajije ngo nari narananiranye? Ni kuki byavugaga kuri wowe? Kuki wangaga kujya mu mucango wo kugura bajiya n'ibisheke? Ase kuri kubica ku ruhande? No. Bro, anta ntabwo turi hano erega ngo dusebye abantu, ugomba kubimenya, ntabwo ugomba guca ku ruhande. Abanyarwanda bakeneye kumenya ukuri. Alex Ntuvuge Alex izina. yarababajwe se? Ntuvuge izina. Njyewe Uvuga izina nshaka ry'umuntu. nabavura bose nshaka.